waramutse warupfuye dore warupfuye amagara ndagaswingiye ariko umeze neza cyane fresh man ako nawe sigaye uri umurara ye Ruri. Yes boss. Izo bitumusa. Niso. None se. Ntabwo nyumva mwana, ntabwo kari giye wese. None se mwana agiye bikino mbwira se. Mbwira ni iki se? Ya gahunda wa kintu hose ntabwo mwana, bigombaze byo mwana, ibintu tuziranyeho. Ngo ubushize baranyambuye mbanye nabo nakongera hase kukwambura ibyo bintu kuri umusani mwana. Oya. Umva nyine. Ibyo ntabwo byakuye. Wowe fungura tuvugane nta bifunga tuvugane mwana. Ikibazo ufite ni ikibazo. Hari cyangwa kumbutura ugiye kujya kwita. Nose ufite iki kibazo rire? Nta mafaranga ufite mirazi yicaye byaragushiranye. Man. Uruka byabicere mama wawe yaguhaye. Ese ubu uragira ngo wongere umubare nka byaro. Nuko ntekereza mwana, nuko ntekereza. Tibicare wakimbasa. Fungura tuvugane ibiceri ntago ari ikibazo mwana. Akaraka ntabwo byakunda. Kereka nubanza ukamana yaya. Mbase. Ese mwana akantu kamwe nakurura kamwe niko katuma mwana wanga umuvandimwe mwana. Egura umusani wa kintu. Uramana yaya. Ibiceri birahari umura we fungura mwana. Ibiceri ndabifite wa kintu. Urabanze yandi. Se mwana mu rugo rawe mwana ibiceri ndabifite wowe. Fungura wowe. Musa mwe mwana musurwe nta kabisa. Ntago ngurenza mwana. Nonese. Fresh wa kintu. Nonese. Mwana takiranyisha mwana. Ako mani waranyambuye. Mwana ndagwa umuntu amayo nuko ikibazo ari subona. Ntabwo Cyaje mwana nani mfite utuntu twadanje twaho mu mwana. Hoya. Wanyuma mfite amafaranga. Ari nabara mwana nje ibintu bimbaze. Mva nkubwire. Mama wawe. Ibintu bimbaze mwana. Mbese biteze. Hari biri wowe ushaka kugira ngo uneze abantu yakuru cyagiye wahise usakuza ukaza. Twicara we humura ibintu bimbaze nari. Nabande. Irasemana. ibyo ugenza gake ntugahubuka Ruri. ndabizi ubushobora kuba wasinze nka cyagi hari kuntu cyagi wese ugenda utanyishyuye Ikibazo cy'amafaranga ufite se? Yo fanda yazanye yose ndagura rimwe man. Kare. Man mbasa. Nanga urusaku rwawe. Wajya ucece ukagenza gake. Nari ngaho mwana Ubu sinanakwizera sinamenya n'ukurusha. tabara umujama man. Ntabwo nabyizera uburyo waje nabwo ntabwo mbyizera. Turajya mu rugo amafaranga yafite hano. Ese ngo amazi uyinywere se? Maze se wacu mu rugo nahari man. Ufite amazi mu rugo bro. Ibintu wankoreye cyagihe akuzi ko nankubise. Man cyagiye nafite ibibazo. Wankubise jido ndagurukana ikubita hasi. Wanyweye inzoga wasinze tutasindanye kandi wari ufite n'icyo mu mufuka cya rikeri wanga kunsomye nagusabye none urazi. Wabonaga ari nje man. Yose kukinje kugureba se. Urahita uyama yose. Leta nyagwa umura. Okay. Ikibazo n'amafaranga ufite amafaranga koko. Ko rero nta muntu hari hano man. Jimba nayirebe man. banza gucunga gake uretse riko. Ase bimeze bite man. Yena tuzare ese Ceceka rogenda bakimwe. Ibintu by'utugambo wapi. Ibintu wankoreye dere ngiruzuye. Ibintu wankoreye ntago ari byiza man. Aho mbona nuko gikinga. Ase kuri umusani bro. Ako mama wameze ate? Fresh ni bisaza ariko ni kwa kwa. Ibyo ni kigabo gifite amafaranga. Ajye horera mari mbase. Narakize shadaro. Uramuga ntugaje mu ndege mbabarira uri. Ako kira kigongo cyari gipasiteri. Tuje tuvuga ibyacu man. Uriya. Abo umunsi umwe nza. Yamugabo ngo yataye umugore. Umunsi umwe ibintu
nzagukorera akantu kuri mugabo. Weza nano mana uriya mugabo mwihorera mwana. We mugabo kiravuga mana se mana kumba nagira ngo hajyo nawe siniya nkawe uri gutinda mu biki mana. Ako nudakiriya kuri uriya mugabo winjiye mu muhanda. Asemana ibyo nibyo binzanya hano semana niyo ndaje ngufashe nkwishyure nigende hari ibindi ibyo byihore bindeke n'ibyanjye si byose ngende we namukuraho n'imodoka abona imodoka ntayimukusha avuga kumusohora ahubwo mu rugo arambangura mugabo ngo mubwire kamwigisha ibyo tuzamujya amafaranga kugisha ibyo tuzagira umugabo winje mu mafaranga Turi kutwiganye mbizi ko wavuye imbere yanjye. Iyo nama ntabwo yabaye. Namugiye kwigisha nibwoko kino numbwira no. Ngo ngwiki. Akugira kwa bazuzana insome ubundi mbere. Reka cyakugenza ngo banze ikibona. Ntabwo uri serema, uri kugenza ibintu gake guse. Ndabona wari upfuye da. Yena ngenda haretse gihe. Kandi haraho ingenzi tu. Vuba kuri ibintu vuba kabisa. Ariko numva ufite huti. Ibintu vuba mani kuri ibintu vuba kabisa mbabarira rwose. Agure horo umusani mani kuri ibintu vuba kimbabarira kandi. Wewe n'umukunyambura rega. Tura kubyakubiceri. Wagiye kuyizana. Ako nanze gufite. Se kimfite amafaranga. Gura amafaranga gura inzoga ndagura amafaranga ndagira gutse ikibazo. Baki. Uburongera umbwira ngo uranyereza kuri phone umwuka urajya kubikuza n'aba ari kuri phone. Urayabikuza. Cyangwa usigira telefone. Barapfuye sha. Urabona rero bintu bibaye ruzungu dore urahembutse warupfuye amagara ndagasinzi ariko umeze neza cyane fresh man ako nawe sigara umurara ubwo rero kugiye guhita nawe ukuba kabiri ari uyu munsi nawe ubutacyagiye ubwo yakuba kabiri Filime nziza, filime nyarwanda, filime z'umwimerere, filime ngufi na filime ndende. Turagusetsa, tukanaguriza, tugukora ku mutima tukawukirigita. Uratureba, tuduhage, iyo tureba dukinahuza na goosebumps. And you go through it, uvuge ko dushoboye. Kuko turi Muraga se kibazo musaza. Ese mu rugo rabiza igisaza cyaha gifite ibiciro rabizi. Sibyo. Sinabura amafaranga. Nakubwiye no kuntu tumurya amafaranga byakunaniye. Cyose nyigisha abandusha ubwenge ho. Bikore neza ari amafaranga tuyarya. Cyakora man ari mfende. Uburi bicari gute ufite urugabo rwinjiye mama wawe ufite amafaranga nkari. Yabe naga ari iby'Rwanda. Urabikunda cyane ntabwo bikunda. Iki birakunda ko turi amafaranga uriya mugabo winjiye mu mawa. Wowe nandeze. Nge nawe. Mutese. Wowe nzaza kugura buru nkwishyure. Okay, reka tube turagize gahunda ya mbere. Ayo mafaranga. Faranga. Ajya nangaye. Amafaranga ngo 3 kazingo kamwe ni cy5. Urabizi ko cyajya wongeye cy5. Reka nzagwebwa 3. Ntabwo byapfa gukunda man ntabwo byapfa gukunda. Oya ntabwo byapfa gukunda. Ari mfuye man. Oya wapi ntabwo byakunda.
kimibeza dukina filime nziza filime z'inyarwanda filime z'umwimerere filime ngufi na filime ndende Mwana ngiye nshaka kubicira imana. Bari gukora n'imfwe. Nitsekera mari ibyo ntabwo ngiye mbikora nshaka ku mafaranga. Smart ushaka kubaserera. Nshaka ku mafaranga mani. Kushaka kubaserera. Mani ngiye ibyo ntabwo mbikunda ubu n'ubwa kabiri. Ngiye nuta amafaranga ntabwo mbikunda. Bituma ndwana nawe. Oya mani mpa amafaranga. Niwambasha urabizi. Mpa amafaranga mani. Urabizi niwambasha. Kare. Ahubwo reka nkwereke. Ntabwo upfa Ndekura nkubwire bidira. Ndekura nkubwire bidira. Urashonje. None se mani ngiye nshaka amafaranga ibindi byibure. Tugiye mu rugo tugaburire. Nese urangabura mbanze amafaranga yawe. Tugiye mu rugo nkugaburire mani. Urama n'amafaranga ariko. Tugende batetse mu rugo. Nese urangaburira nubwo nkubwira ngo ndashonje ariko mbashaka n'amafaranga. Turanasangira amafaranga asaye guhasa. Kareka ntabwo mbyemera. Ntabwo wambasha babarira tugende nkugaburire twiganire uri inshuti yanjye. Ushaka kwigira muremure. Ushaka kwigira umuntu muremure w'umufite uzana gatuza karekare. Mani nshaka amafaranga. Uri kunyifatishwa gutyo. Uri kumfata. Ntabwo wambasha. Uri kumfata nkwereka. Ave ntabwo wambasha wirwana mwana. Sibyo se. Ngaho yamikuza rero Tugende mu rugo mwana nkugaburire wakine. Ndese urangaburira utama amafaranga. Urwaye ibyo kurya bro. Amafaranga nayo mfite imana. Abona bose tugenda rwakira. Iwanyu hari ibiryo. Tugende bose cyo kujya. Birahari cyane abihari. He. Ese sinyibikubwire. Tugende tunasangira ko na tashikara. Tunasangira nawe. Shamba wanjye ntabwo umunsi byose natushima rwose ntabwo ndi byemera Saza. Kunzese. Ubona ndi kumwe. Nzi kuri kumbeshya byari by'amabeshya. Oya bw'ikintu kimara. Tazongera kunyishyuza mva nkubwire. Uzajya yishyura. Gake. Urane mu nakudiya noneho. Noneho bizimana mbona peti. Nayibuze. Smart no kujya mana. Awe ntuheruka kujya ariko. Takaso. Urukuri haba hari ibyo nanjye. Akuye niga zigenda. Man, ndakasuka. Shawara. Ako manu ibeje kwanyishyuza. Uri kundireba ibyo gutya. Ni ingumi imwe nziza ariko. Bari butatu yakuyeho. Ndagaso. Abakirancuza mani nta yakake bakinu. Uzongera kunyishyuza. Ibiryo ibyakira kigabo cya mere. Mva nkubwire. Gende mena y'ubwaye araza kuniga watashye. Sha. Ibyakira kigabo. Ongera kubijanye nawe nibibazo. Kandi kubona icyo gifite amafaranga. Ibiryo byari ibyo nasonje bateka bakina. Ibi ni byo bari bamusigiye. Byari byiwe. Ibyo nyine nabiriye ma. Uri wabiri. Kare. Ubi ni sana ye. Ibi ni ibyacyo bwana bose nanateye. Cyakigabo kirahari. Kirani tawo. Mama none. Sima yakakima. Foni gake Kagahora. bera hano. Ntago mbizi ntago najye na. Akajora kuba nyine iyo aryamye niba yose imbere. Byaba mbere manje cyakigabo yazanye ntago wafereza mwana. Ntago tugihura. Mungu ku ideni ndimo. Ati ku munsi. Naho kura majiko shaka.
ibiryo ndaza kubizira ntacyo bari bugutware. Yewe sheri, mwiriwe mama. Ndimo ndibaza baryamye kare amasaha noneho habaye iki? Mbega umunaniro. Uri gukurikirana ibyo cyaho ngaho se? Cyangwa yagutwaye kandi ariko narebaga filime ariko birangiza. Urebaga filime? Cyameze neza. Mbere rwose. Umvuye kwihaho. Jewe ntabwo biba byoroshye. Dodo sari. Cyo umunsi urebye nta kibazo. Si wageze neza. Kandi nizere ko ntabwo ndi amahoro. Abagabo rero twaragowe mvuye guhahira umuryango. Ntabwo wirega ntabwo se. Nta kundi. Ya. Ashonje. Nizere ko kurya byemewe. Kwaba gusenga ubwo wabisura. Njye kandi sengere ni wamenye byaba byiriwe. Ubwo ntarabibona wajya ngo biraryoshye. Merci. Ate turusenda gusase. Sheri. Kandi naho ngejeje. Umugabo asigaye atekerwa urusenda mu rugo. Cyakoze ko mbwira. Aho bigeze none uramuga randambiye. Ibindi bikigo kubamore. Nibyo nahoze nkubwira yanyana y'inga yawe muri byose. Ura mungu ndamurambiye pe. Namubyaye karananiye. Narabikubwiye nyine. Hamwe ngo mwarabyaye. Mayibobo gusa. Hari ikintu mba namwimye koko. Nibyo nyine nahoze nkubwira. Ndebera aho mungejeje. Amaherezo ndabona urugo muri bunsohoremo na muhungu wawe. Ura mungu koko nikimba ntakoze. Nabanje kubwira ngo tukizanire ribu urabyanga. Ubu dutunze ingegera hano. Ega n'umwana wanjye so wowe ni umwana wawe ariko ndabona ingera niwe wari kutsingegera ariko sha dodos. Narabikubwiye urangije ngo uri umusore. Sinzi ibintumwa none reba aho mungejeho na muri bitiro bisa. Wowe na nyokore bari mungejeje. Si biryo warangiza ukavuga. Uyu ni za Ninduhaha. Uyu ni wazanye mu rugo ninduhaha. Dodo. Sinakwishyuriye ishuri. Ukajya nkoraho hari ikintu ntagukoresha. Ukajya nkoraho. Sinagiye mu nshingano z'umubyeyi wese. Arishonje sanga uje kumeza njyaho nigenda bike no saba bigeze. Sheri. Ndebera nk'uburyo wowe na muhungu wawe mwasibye. Shaka shado. Urandebera. Dodo nani so. Hari ikintu ntagukorera. Arasoniza no si ugoyo. Hari ikintu ntagukorera. So wamuhaye ibindi nambye. Amambere nakwishyuriye ishuri. Naguha kamera wagere ukakarya. Bakakwirukana mu bandi bintu bishyuye. Kandi amafaranga narayishyuye. Ibyo birangiye ngira amahirwe ubivamo. Ndi guporopoza kukwishyurira kwiga imodoka. Nabyo sinzi nimba uzabishobora. Sheri, nzabigenze. Ushaka ngo nziyahure? Zave muri urugo ngende. Sinzi niba nakwita umugabo niwe nakwita iki ariko. Nyiti cyo ushaka. Uzagira uwo papa zose. Dodo nibyo unkoreye. N'ibintu byose maze kugutakaza ushaka. Uri mwimbwa cyewe uyimoka ukabisha. Nubwo wanyita ikusi, wanyita imbeba, nge mba ngomba gukora inshingano zanjye nk'umubyeyi. Ngomba gukora inshingano zanjye. Ntabwo bizavamo rwose. Sheri imporeye, nyirisi dutuye nikimeze. Wakora iki? Nta kindi wakora ihorere rwose. Wese no kurabyaje. Oya tuza bishira none se wakora iki? Nabikubwiye ngo tujye gushakira ribu. Wigoreka twemere tubane nawe gukenya.
ngiye kwemera tubane nawe gutya nuko